money. Because we are going to burn away. Little. And you will come. There is. Are you going to try it? No. I'm going to try it. Little. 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 Ukunda kugira inshuti? Urugo mfiteyo n'inshuti zanjye nyine. Uretse nyine hano. Ariko hano hari n'undi mwana mwiza w'inshuti yanjye witwa Chance. Abandi bose sha. Abana nazi nyine byabo andi bo ni n'abagome. None se mvuye atamwibagiye. Mbere abakobwa mufite. Ntabwo mbizi nazi nari ikintu ngenda mbakora nyine baranyanga iyo bambonye ahantu ntibaba bashaka ko mba ndi kumwe nabo nakiyambarira bakava ngo mve mu nzira ngo nambaye n'ejo ndi baranankubise ngo nambaye ngo inkweto zabo kandi ari umushuti wabo wari wazimye noneho hari akandi kitwa kandi kajoye mva karankubise kankuramo n'inkweto ngenda n'ibirenge sha nzahita mubwira bariya bakobwa basire n'ibintu bisa nabi nyine ku benshi ukuntu meza ntabwo ujya guhita niba ariko utagira inshuti reka mugasaba akantu sibyo ndetse tukaba inshuti uyu ni ukuri nyinshi hakuba inshuti nawe kuko mwana nyine mu gihe uri umukobwa mwiza bariya bakobwa bagira ishyari sibyo bagira ishyari noneho tugomba kubemeza natwe sibyo nakugira umukobwa mwiza wita wambara neza umva noneho kakararya ako njye ariko nanambara neza sinzi impamvu bari abakobwa ikibazo urabatinya urabatinya none siko bagira umushiha ubara umuntu wese ariko ntabwo ari umuntu wese ni njye njyenyine banga umva ahantu hose bambuye sinshobora no guhumeka niyo ngeze mu iduro mutajya mu gikuvureri nkaryama kugira ngo batanaza no kunkubita kugira ngo babone ko nasinziri ari ahantu ushobora kujya bahari bose kubera ubugome bwabo yega ni uko batinya ibyo ni mbese ibyo bana twari batumenyera njye na kwinye ibyo bana batumenyera mu ishuri wakwiga mu bwiza bwo kubira akamaro uzi impamvu ntabwo tubatinya ntabwo tubatinya iyo najya kwigira nawe ujye umusubiza ujye umusubiza bimwe byo kwikurira nk'abana kare nabwo uri umwana kandi njye mbibona iyo wavaho umukobwa mwiza mu jimu banyica noneho niba nibeshye nkavuga nijoro ntacyo simpari simpari kari ndahari sibyo nta kibazo ariko nyine tuzabe nyine inshuti nziza nyine kuko mama yarambwiye ngo hari ukuntu ngo ugera ku ishuri ugahura n'abakobwa ngo barangiza nyine ngo mukaba inshuti nyine nyine bakakwigisha nyine imico mibi shaka njya nkubwije ko rero narakubonye nyine uburyo ubayeho mu kigupi birambabaza cyane kubona ubayeho ukuriye nk'aho wowe utameze nk'abandi bakobwa nyine mpita mvuga uti ngewe karize nifuza kuba inshuti nka musirimura